agradecimiento a Dios. Dukomerimana mashi. Kuko yemereye misioneri wacu Miguel Bermudas Marine kuba araha muri Ecuador hamwe natwe. Uha wikaze mwene data Miguel. Icyampimana igakomeza kuguha umugisha. Amen. Urakoze cyane. Cyane cyane turashimira Imana. Turashimira umwami. Uturonkiye ihirwe rikomeye. Kuba tubashije guterana n'iri tsinda ryose ry'abantu, cyane cyane ndabona mwatekereje ku rubyiruko, ariko twese dukeneye umwami kimwe. Twese dukeneye umwami, twese twishingikiriza ku mwami, kuko yaravuze ati mutari kumwe nanjye nta na kimwe mwashobora gukora. Aho yarimo avugaganisha ku bakuru n'abato n'abasore no kubana, twese kuko yaravuze ngo mutari kumwe nanjye nta na kimwe mushobora gukora. Ni ukuvuga ngo hamwe nawe, we hamwe natwe, akora muri twe, akorera muri twe, nibwo dufite icyo twakora gikomeza kikazageza mu iteka, kikaba ari ikintu gifite agaciro, agaciro imbere y'Imana. Nuko uri hamwe na Kristo, utari kumwe na Kristo nta migisha ibihari. Ibyo nibyo Imana yabwiye Aburahamu ngo urubyaro rwawe ruzahesha umugisha abantu bose bo ku isi. Urubyaro rwa Aburahamu rumwe ni Kristo. Hanze y'iyo mbuto y'urwo rubyaro, icyo umuntu wese akora Kristo atari kumwe nawe, ntabwo ibyo akora bikomeza bikagera mu iteka. Iyo niyo mpamvu rero dukeneye umwami. Basore, abana, urubyiruko, abakuze, twese turamukeneye. Ndumva nezerewe, nguwe neza kuba ndaha ndi kumwe namwe, ndetse ndabashimira mwene data Antonio na mwene data Pakito namwe Frankly kuri iki gikorwa, uyu murimo wo kuba mwatumiye urubyiruko kugira ngo bagire uyu mwanya wo gutekereza byimbitse ku bintu by'Imana, cyane cyane kumva inama z'umwami. Nagize amahirwe yo kumva mwene data Frankly yarimo atubwira gufata igihe neza, kugenzura igihe. Ibyo ni ibintu by'ingenzi cyane. Twabwiwe na mwene data William, ndetse hari aho mwene data William yatubwiye, nabishatse muri mesaje zimwe sinabona, ariko yabitubwiye twarimo turya ku meza, aho yarimo atubwira ku gihe. Araba ngo igihe gihinduka akayungurizo ku bantu benshi, gutegereza kugeza ku iherezo. Urwo ni urufunguzo rukomeye rw'ingenzi. Ni Yesu wabivuze, uwihangana akageza ku iherezo uwo ni uzakizwa. William aratubwira ati uwihangana kugeza iherezo uwo ni uzahindurwa. Ni byiza mushobora kwicara bene data. Kubwo gusoza, icyo ngiye gukora gusa ni ugusoma, mbasomera inama ha muri Bibiliya. Nizo nama mbasigana harimo numva ngo Frankly nibo mbi gusa numvise. Antonio yari Antonio yari yarangije ugabane w'igihe naje, numvise gusa abasore bamwe barimo batanga amasomo. Ariko ndanashimira abaririmbyi n'abacuranzi, umuyobozi w'indirimbo cyangwa Imana ikabaha umugisha.
Esa parte del tiempo è muy importante. Yo he estado preocupado sobre eso. Cyane, mide, ya se pasó un año. Abantu baravuga ngo nimurebe hashize imyaka umuhanuzi yaragiye imyaka ibiri irashize. None ubu ngubu mu kwa gatatu imyaka itatu iruzuye. Igihe rero kiraba kayunguruzo kuko abantu benshi ntabwo babona ko Imana yaduhaye akagahe ari amahirwe aho kubibona nk'ihirwe Imana irimo iduha kugira ngo tubashe gusohoza ibintu bibiri yatubwiye umuhanuzi ibintu bibiri by'urufunguzo bikomeye ibyo nibyo nitaho cyane abantu ntibatahure ko umuhanuzi yatubwiye keshi ko Imana yatwongereye agahe kagutse Imana yatwongereye agahe kandi yavuze ko ako gahe yagasabye Imana Imana imuha akandi gahe ako gahe nitwe twagahawe kugira ngo bityo tugire ihirwe ryo gusoza ibyo yadutegetse uko niko biba byoroshye nk'uko gusoza ibyo yadutegetse gukora ariko abantu benshi batabibona batyo bo ku rugero Imana yabwiye Mose ngo azamuke kuri Sinai kugira ngo ahabwe amategeko bya bisate by'amabuye byanditseho amategeko noneho ayazanira abantu wari umugisha ukomeye cyane kuko nta kindi gihugu na kimwe ku isi kuvuga ngo abantu bagire amategeko yashyizweho n'Imana ubwayo umuremyi nta kindi gihugu na kimwe ku isi cyari gifite amategeko yatanzwe n'Imana n'amabwiriza n'amahame ibintu byategetswe n'Imana abandi bo bari bafite uburyo bwabo bwo gutegeka kuko muri icyo gihe ku isi yari isi y'abizera byinshi bizeye imana nyinshi za gipagani bafite n'abatambyi babo b'ubugome nibo bashyiragaho amategeko yo kugenga abantu babo ntabwo yari amategeko akiranutse ntiyari n'amategeko abahesha umugisha bo yari amategeko yazanaga ibintu byinshi bihabanye ibyaha kononekara n'urupfu ariko amategeko y'Imana ni byabaga ari itegeko rizanye umugisha mu gihe barigenderaho nimurebe Mose mu kuzamuka umusozi gusa aho hantu kugira ngo abe ari kumwe n'Imana yakira ayo mategeko noneho icyo gihe cyabaye akayunguruzo kuko yagize iminsi 30 barafatise wa mugabo yabaye ate ntagaruka ntaza iminsi 35 ntabwo uyu mugabo agaragara ninde uzageza iminsi 40 ari ku musozi adafite amazi n'ibiryo ntawabasha iyo minsi yego ntawabasha ariko ku Mana se na kimwe kidashoboka ku Mana yo Imana yego kuri iyo birashoboka noneho ibyanditswe bivuga gute batangira kuvuga ngo Mose yaducitse ntago azagaruka aho turi Imana irabyemera muribwira ko Imana yari injiji mu kutamenya ibizaba yari mibapima iki nuko harero abantu benshi muri abo bantu bagiraga ukundi kuramya kimasa bari bafite mu Misiri rero igihe Mose yaje kuza asanga babwiye Aroni ngo bakore kimasa cy'izahabu kuko bashaka kukiramya ngo icyo kimasa cy'izahabu nicyo cyabakuye mu Misiri ngo bakiramye bo ntibashakaga Imana batareba bashaka Imana bareba bashaka Imana yo kuramya bayireba
nuko icyo gihe gikoreshwa nk'akayunguruzo kugira ngo bigaragaze ibyo bari bafite mu mitima ari byo iminsi 40 yuzuye imana iramubwira ibira Mose birebe muri bibiliya imana niyo yamubwiti ishyanga ryawe ryino ryononekaye genda abantu bamaze kononekara ibyanditswe biratubwira ngo hariho umusore we yari yamutegereje munsi y'umusozi uwo nguwo we yajyanye ibiryo n'amazi agumaho iyo minsi ategereje yaherekeje Mose asigaraho nuko akomeza kumutegereza kuko Mose yaramubwiye ngo ahantu harenge we usigara nuko Mose agarutse ageze aho hantu Yoshua aramubwira ati urimo urumva urusaku ni ngaho habaye intambara mu bantu ndimo ndumva urusaku rudasobanutse Mose aramubwira ati oya barimo barabyina bagize ibirori ibirimo wumva ntabwo ari byo Mose wicaye arimo yumva kuko yari amaze kumenya ibyo Imana amaze gusuka umujinya wayo kuri abo bantu mu mitima yabo ibyo bari bafite no kuramya ibigirwamana no kuramya ikimasa uwo munsi hapfiriye aho abandi ibihumbi impamvu yari iyihe akayunguruzo kari igihe cyakabaye ari umugisha mu gihe Mose yakomeza kuba ari imbere y'Imana kuko yatindaga cyane niko byabaga umugisha kuri twe bo ntibabibonye batyo ahubwo mu mitima yabo ibyari birimo byavuyemo bafashe ibintu bihenze byose Imana yari yabahaye zahabu n'ibindi babikoresha mu bintu Mose aje arabimenagura agihindura ivu asuka mu mazi urareba nawe impamvu icyari kiri aho Imana arimo igaragaza muri ako kayunguruzo k'igihe Imana arimo igaragaza abantu benshi bari baje bafite uko kuramya mu mitima yabo neza neza bataramya Imana niko namwe mwareba mu byanditswe byinshi William yaduhaye ku rugero yatubye kuri Sauli Sauli yasigiwe kuba umwami kandi umuhanuzi Samweli amubwira ngo amutegereze iminsi 7 kuko yaraje kugira ngo yongere kandi amushimangire mu ubwami bwa bushimangire iteka ryose no kuvuga ngo no kuvuga ngo urukundo umuhanuzi yarafitiye Sauli no mu bitekerezo bye yaraje kumushimangira ngo azabe umwami iteka ryose ariko yagombaga kumutegereza iminsi 7 kugira ngo aze atambe igitambo hanyuma y'igitambo noneho amusige kugira ngo abe umwami wa Isirayeli iteka ryose nuko aho niho hazava mu bakomoka muri Sauli hakavamo na Mesiya n'abandi bose ariko we ntabwo umutima wa Sauli Imana yabonyemo umuntu ishaka kuko yashaka umuntu ufite umutima nk'uko Imana ishaka Imana yari izi ko umuntu ufite umutima nk'uko we Imana ishaka nubwo yari akiri umwana yari ahantu runaka kandi azi ko agomba gusigwa akazaba umwami Sauli rero abwirwa gutegereza iminsi 7 umunsi wa mbere wa kabiri wa gatatu ararambirwa kugeza umunsi wa karindwi umuhanuzi ko ataza ngiye gutamba igitambo njyenyine ngiye kwigira umwami nitangaze ko ndi umwami ntabwo ari uko ubushake bw'imana bwari bumeze Imana yakoresheje icyo gihe kuki kugira ngo yerekane ko uriya
atari umwami umeze nk'uko umutima w'Imana ushaka, ahubwo yarameze nk'uko imitima y'abantu ishaka. Nuko umuhanuzi ashitse asanga arangije gutamba igitambo, yibira ko yakoze ikintu cyiza, nakurinze ibikorwa byinshi n'imirimo myinshi igitambo namaze kugitamba, arambwira ngo wakoze ibintu by'ubupfu, narizanye amavuta ngo ngushimangire mu bwami bwawe iteka ryose. Ariko Imana yakoresheje igihe akayunguruzo kugira ngo uyu muntu ntategereze iminsi umuhanuzi yamubwiye. Hariho ingero nyinshi umuhanuzi yatubwiye. Ubugingo bwose Imana idufashe twe dukomeze twihangane dushikamye kugeza ku iherezo, kuko wihangana ageza ku iherezo niwe uzahindurwa. Iki gihe Imana yaduhaye yaratubwiye ngo nagahe k'inyongera. Rero twebwe tugomba kuba bashimira Miriam, mbere yuko agenda yaratubwiye ko azagenda, yaratubwiye ko hariho umurimo azaba agiye gukora. Murumva, yatubwije umutima wose, atubwira ukuri kose. Rero aratubwira ngo ubutumwa bwamaze gutangwa. Rero twebwe tugomba gukora iki? Gusubiramo ubwo butumwa. Rero twe tuzi ko igihe cyahinduka akayunguruzo ku bantu benshi, ariko ibyanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama isi itararemwa, abanditsi ngo nta n'umwe uzazimira, twese azadufasha. Kuko yaravuze ati ngo abo data yampaye ntihazazimira habe n'umwe. Yaravuze ngo nta n'umwe uzazimira mu bo yamuhaye. Twe tuzi ko azadufasha tugashikama kugeza ku mperuka, kandi tuzakomeza twihangane dushikamye mu ijambo rye muri mesaje ye, kuko gusa niwe mesaje wenyine rukumbi Imana yohereje. Ni nabwo butumwa bwonyine gusa buje burimo icyo wowe nanjye dukeneye. Hamwe n'ubu butumwa tuzagumana nabwo tubugumemo, kandi ntitwizera ko hazaza undi muhanuzi cyangwa se ko hazaza ubundi mesaje afite mesaje nshyashya n'ubundi buryo bushyashya. Oya, twizeye ko uyu niwe Yesu yavuze ngo jyewe Yesu ntumye marayika wanjye, niwe uzanye ubuhamya ku matorero yose, kandi aya magambo nayo kwizerwa kandi nayo ukuri. Umwami Imana itegeka imyuka y'abahanuzi yohereje marayika we kugira ngo aduhe ubumenyi bwo kumenya ibintu bigomba kubaho vuba, kandi niwe duhaye ubumenyi bw'ibi bintu byose. Rero iyi mesaje mwebwe mwahisemo bwo kumva ku bijyanye n'igihe ni ingirakamaro cyane, ndetse na ziriya nama zose twahawe n'Imana biciye muri mwene data Paquito. Wari musoma mu kihe gitabo? Mu yihe mesaje Paquito? Ni imirongo yakusanyirijwe hamwe. Icyo gitabo cyawe muzankoremo kopi? Nta kindi ufite nk'icyo? Ufite kimwe gusa? Ariko nabonye ko ari ingenzi cyane. Urubyiruko mu mishakire yabo, iki gitabo ukigira ngiye kingana gute? Ni imirongo yakozwe ikorerwa icapirwa hano. Ni ibyavuzwe na mwene data William. Mbagira inama mwebwe iki gitabo mugifate muce mprime abasore bose mukibahe. Urubyiruko ni bangahe bamaze kuba bafite kino gitabo? Hafi kimwe cya kabiri mwese muragifite. Mbega ukuntu hari byiza Imana ishimwe.
abasore utagifite azamura amaboko umwe babiri batatu barindwi ni benshi barenze icumi nta bindi wari wasigaje è byiza rero ko urubyiruko mwese mba mufite kano gatabo harimo inama zo mwendata William yatanze ni inama zo kwitabwaho z'umugisha kuri buri wese muri twe wowe uvuze toya mwendata William kuki yavuze biriya ni ngaho yakabije cyane No, entonces toman el toman eso vagamente lo que le mandan a dejar. Impamvu rero nababwira bene data birakwiye musome atari ugusoma gusa dusabe n'Imana izi nama zose zatanzwe kubwo kuyoborwa n'Imana na marayika woherejwe n'umwami dusabe Imana izi nama tuzishyireho mu buzima bwacu yaba arabara amaze gushaka dukunda abagore bacu n'umutima wacu wose wenda mwebwe ntimwagize amahirwe nk'ayo nagize impamvu mbabwiye gutyo nje ni William wambuye ngo genda uvugane n'iriya nkumi nje nagize ibibazo mu rushako rwanjye rwa mbere sinabashije gukomezanya nawe turatandukana turadivorusa noneho arambwira ngo ugomba gushaka ariko utegereze nari nategereje arambwira ngo ya genda ushake Imana izamuguha noneho arambwira ngo genda ubwire uriya mukobwa kuko uriya niwe uzagufasha nuko ndamubwira ngo William uriya imyaka yanjye ikubye iwe kabiri kuko nge imyaka icyo gihe nari mfite nawe akaba afite kimwe cya kabiri cy'imyaka yanjye ntabwo yanyemera nta nkumi n'imwe yakwemera ibyo genda umubwire naguhakanira umpamagare kuri telefone nge umumpe kuri telefone ngo umubwire ko mfite icyo ushaka kumubwira umpamagare no uvugana nawe nuko nkeneye umufasha kuko ni umuntu ukora ibi n'ibi n'ibi arambwira ngo yego ntabwo namubwiye ko ari William wamuntumyeho oya ntabwo nabimubwiye nari mfite gusa telefone aho hafi kuko yari yambwiye ngo nagire icyo avuga umpamagare kuri telefone ni byiza aranyemerera arambwira ati biranejeje cyane ahubwo nzabikora nzagufasha nuko noneho aho ngaho ntabwo nigeze muhamagara ariko kwari ukuyoborwa n'umwami ni nk'imyaka mirongo itatu n'umwe itatu nine itatu n'ibiri imyaka mirongo itatu n'ibiri imyaka mirongo itatu n'ibiri noneho kandi tunezerewe buri munsi ndamukunda cyane buri munsi mpora nshimira Imana kubwe abantu baravuga ngo iyo bashakanye babanza bakagira agahe kitwa ukwezi k'ubuki kuzuye ubuki ariko imyaka yatambuka yashira ubuki bugatangira gushira hagatangira gushiraho rugatangira kugira intoboro zikaba nyinshi z'urwo rukundo rugasigara rwuzuyemo imyanya myinshi intoboro nyinshi
naho njyewe uko kwezi kwanjye gukomeza kubaho kuri mwe ahubwo kaba ari ukwezi kuvutse bwinshi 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 cyane uko niko bimeze njyewe rero nizeye ko izera ko umugore Imana yaguhaye ari ubushake bw'Imana William yaravuze ngo niba atari umugore wawe hari mu ngoma y'imyaka igihumbi we gusubu ubumukunde umukunde umufate ko ari we mugore muzabana mu ngoma y'imyaka igihumbi ndizera ko abenshi muri mw'Imana yarabayoboye ibaha umugore uwo muzabana muri Yerusalemu nshya ndetse wowe n'abana bawe muzaba muri aho muri itsinda muri Yerusalemu nshya niko Branham yavuze ukabona itsinda ririmo ririmba uzegere nubona bahe baririmba uzavuge ngo uriya ni Branham nugira muri Yerusalemu nshya ndizera ko wizere ko umugore Imana yaguhaye uwo no ubutunzi bukomeye abagabo mubarinde abagore banyu mubakunde cyane umufate ko ari ikintu gihenze cyane umwami yaguhaye kuzageza igihe tuzahindurwa tukazamurwa rero kubijyanye n'uko nabashaka gushakana izi nama pakito yadusomeye urabona ko namwe hariho ibintu byinshi mwene data William yatubwiye kandi na Bibiliya irabitubwira Porque hermano Paquito también estaba refiriendo una escritura que sostiene que Pedro. No es la parte ostentosa de peinado y de cómo llaman. De especiales, dice, como es que dice ahí la Biblia. Ese adorno interno del corazón. Dice, eso que es de gran estima delante del Señor. Entonces lo más lindo, lo más bello no es lo de fuera. Y chiza, ubwiza subwo hanze, ubwiza n'ubw'indani imbere. Nibwo bihe uhenze bukwiye. Igihenze gifite agaciro n'ikiri imbere mu muntu. Kira cyanditswe kiri he? Primera de Pedro. Petro wa mbere gatatu. Dusoma mu mugabane. Me pareció muy importante. Estamos en la conclusión. Ubu tujye busoza. No me tomo mucho tiempo porque ya estamos sobre la hora. Ntabwo ntwara umwanya munini kuko. Turebe. Déjame llegar hasta Petro wa mbere gatatu. Lo máximo. Nsome kuri gatandatu ngire kuri. Es primera de Pedro. Petro wa mbere. Capítulo 3, ¿verdad? Igice cya gatatu. Donde nos habla. Aho atubwira. De que vuestro atavío no sea el kwirimbisha kwanyu ndi kubuko hanze. De peinados ostentosos y de adornos de oro, de vestidos lujosos. Bibe ibyo kwambara imyenda ihenze na zahabu. Que ese no debe ser lo más importante. Gatatu kuri gatatu umurimbo wanyu we kuba uw'inyuma uwo kubaho umusatsi cyangwa uwo kwambara izahabu cyangwa gukanyisha imyenda ahubwo ube uw'imbere uhishwe mu mutima umurimbo utangirika w'imbere w'umutima ahubwo w'imbere uhishwe mu mutima umurimbo utangirika w'umwuka ufite ubugwaneza n'amahoro ari wo bwiciro cyinshi mu maso y'Imana murabona ko ari umwuka w'ubugwaneza n'amahoro ari byo gushimwa cyane imbere mu maso y'Imana abagore bera ba kera biringiraga Imana niko birimbishaga bagandukira abagabo babo bagandukira abagabo babo nkuko Sara yumviraga Aburahamu akamwita umutware we namwe muri abana b'uwo niba mukora neza ntimugire ubwoba bubaha bahamura aha naho aratubwira no kubagabo
namwe bagabo nuko mubane n'abagore banyu mwerekana ubwenge mu byo mubagirira kuko bameze nk'inzabya zidahwanije namwe gukomera kandi mububahe ntabaraganwa namwe ubuntu bw'ubugingo kugira ngo amasengesho yanyu ye kugira inkomyi ni ukugira ngo abagabo namwe mugomba kuba mufite ubumenyi kuri uwo muntu Imana yaguhaye biradukwiye kumurinda kumusengera twavuga ngo buri gihe ukamufata mu rukundo mu bugwaneza kugira ngo nawe akore ibintu byose mu bushake bwiza abikorana umutima mwiza. Rero ndashaka gusoza igiterane cy'urubyiruko, ndabashimira cyane kuba mwaragize iki gitekerezo. Turasoza dusoma ha Zaburi, n'inama urubyiruko. Hariho ibyanditswe byinshi ariko byose sinabisoma, ndabasomera nka bibiri cyangwa bitatu. Zaburi ijana na cumi n'icyenda, Zaburi ijana na cumi n'icyenda niyo zaburi ifite ishapitire nini cyane muri Bibiliya, igice kinini cyane kigira imirongo ijana na mirongo irindwi n'itandatu. Ijana cumi n'icyenda ku icyenda haravuga ngo umusore azeza inzira ye ate, azayejesha kuyitondera nk'uko ijambo ryawe ritegeka. Uku niko bigomba kuba ku basore no ku bakuze no kuri mwese no kuri njye. Mushake umwami n'umutima wose, mushakisha umutima wose n'umutima wose, nagushakishije umutima wose, ntukunde ko nyoba ngo ndeke ibyo wategetse. Nabikiye ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ngo ntagucumuraho. Ifite no mu migani myinshi, nayo ni myiza cyane, ni ingirakamaro. Ndabasomera gusa imigani nk'ingahe kubera ko umwanya washize, kandi tugomba gushyiraho akaruhuko turuhukeho gake tubone kuza mu materaniro mu minota nk'ingahe cumi n'itanu. Rero ndabasomera gusa nimurebe imigani igice cya kane, mubyandike kandi icyampa izi nama zose zatanzwe n'Imana n'Umwuka Wera, ibi byanditswe byose byarahumekewe n'Imana bigume mu mitima yacu kubw'umugisha w'abasore bose. Umurongo wa cumi, mwana wanjye umva kandi emera amagambo yanjye, nibwo imyaka yo kubaho kwawe izagwira. Nakwigishije ingeso z'ubwenge, inzira y'ubwenge ni Kristo. Kristo ni we, Bibiliya ivuga ngo Kristo ni we bwenge, ni nawe imbaraga z'Imana n'ubwenge bw'Imana. Nakwigishije ingeso z'ubwenge, nakuyoboye mu nzira zitunganye. Nugenda intambwe zawe ntizateba, kandi niwiruka ntuzasitara. Ukomeze cyane icyo wigishwe, ntukireke. Inama mwazumvise uyu munsi, inyigisho zaturutse kuri marayika, marayika uwo Yesu yatwoherejeho, kandi izo ni inama z'abasore badusomeye, data Pagito yadusomeye.
izo nama ntimukapfe kuzirika gusa no te haga del oído sordo de esto sino pídele a Dios ndimupfuka amatwi ngo mwoye kumva ibi bintu saba ahubwo imana ngo byinjire mu mutima wawe ukomeze cyane icyo wigishijwe ntukireke ugihamane kuki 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 ibyo ngibyo niki kuko aricyo bugingo bwawe ibyo nibwo bugingo bwawe nanone kandi ni Kristo Kristo niwe bugingo no entres por la vereda de los impíos ntukajye mu nzira y'inkozi z'ibibi kandi ntukagendere mu migenzereze y'abantu babi uje uyitaza ntuyinyuremo uyiteshuke uce mu yindi ababi ntibasinzira keretse bakoze ibibi kandi ntibatora agatotsi batagize uwo bagusha kuko barya umutsima wo gukiranirwa kandi banywa vino y'urugomo ariko inzira y'umukiranutsi ni nk'iki ni nk'umuseke umuseke utambitse ugakomeza gukura kugeza ku manywa y'ihangu reka tusome uwundi murongo ariko hamwe n'ibi umwami arimo aragereranya inzira y'umukiranutsi nk'umucyo w'umuseke umuseke uratangira umunsi amanywa aratangira agakura izuba rigakura kugeza rigeze ryuzuye ku mwuzuro waryo kugeza ubwo amanywa y'ihangu agera ni kimwe umwizera niko atangira wowe igihe wakiriye umwami ukiri umusore cyangwa se nibwo ukizera ukiri umwana none ubaye umusore ibyo aribyo byose wowe ugomba gukura ugakura mu kumenya Imana ugakura mu guhishurirwa kwe ugakura muri gahunda ye ugakura mu murimo w'umwami buri gihe uko ni ugukura gukomeza kugira ngo no mu buryo bw'umubiri ubashe gukura nk'umuntu ugomba kurya n'ibindi byose bizagufasha kugira ngo ukure ariko kugira ngo ukure mu mwuka rero ugomba kurya ibiryo by'Imana niyo mpamvu umuntu ntabijweho n'umugati gusa ahubwo na buri jambo ryose riva mu kanwa k'Imana tugomba gusoma ijambo tukarifata mu mutima kuko Bibiliya ivuga ngo ijambo ryawe naribikiye mu mutima wanjye tubike iryo jambo mu mutima wacu iryo jambo riba riri muri twe hari aho bivuga ngo mu Bakolosayi n'ahandi ngo ijambo riture muri twe rigwiriye murumva wowe ukomeze wige iyo mirongo iyo wowe wakoresha mu gihe ugiye kurwana n'umwanzi igihe shitani yateye Yesu yitabaje iki biranditswe ngo umuntu utazabishwaho n'umugati gusa kuko aho ngaho shitani yari mubwiye ngo hindura ayo mabuye abe umugati yari gukora ibintu byinshi ariko igitangaje icyari kiteye akaga ni ugukora icyo shitani ivuze aramuhakanira ngo ntabwo umuntu abeshweho n'imigati gusa si ukuvuga ngo ntiyarashobora kuyahindura yarashobora kuyahindura aravuga ngo ahubwo umuntu abeshweho na buri jambo ryose riva mu kanwa k'Imana shitani rero ijambo Yesu yavugaga niryo shitani iramukomeza imujyana mu gasongero hejuru shitani nayo imubwira icyanditswe mumenye ko shitani imenya ibyanditswe ikabigoreka ati simbuka uve hejuru ugwe hasi kuko amubwira icyanditswe kivuga ngo azatuma abamarayika barinda ibirenge byawe bitagwa mu mabuye afata icyanditswe Zaburi ya 91 aracyo aracyonona ariko Yesu aramubwira nawe mu cyanditswe ngo
haranzwe ngo ntukagerageze umwami wawe uvuye hejuru ukaguruka ugasimbuka cyangwa se ugahanuka uri mukora umurimo w'Imana Imana yakohereza abamarayika bakakurinda ariko usimbutse wewe nyine ugasimbuka ushaka nk'Imana isohoze ibyo yavuze biragaragara ko wapfa iramubwira ngo biranditswe ngo ntukagerageze nuko hanyuma ishaka umuha ubwami bwose ubu bwami bwose ndabuguha n'ubwanjye mvimbere shitani imana yonyine gusa niyo uzaramya kandi niyo uzakorera kandi niko byanditse buri gihe ibyanditswe ibyanditswe mwige ibyanditswe Yohana wa mbere kane kane uri muri twe ni ukomeye cyane kuruta uri mu bisi nubwo umwanzi yaza n'imbaraga ze zose n'ingabo ze zose uko yaza ariko ukaba ufite icyanditswe aho uri muri twe aruta cyane uri mu bisi rero wowe uburinzwe kandi urinzwe cyane n'ukomeye cyane wahamagawe na Kristo ngo uzabe unesha ndetse ube unesha cyane vuga ibyanditswe tanga ibyanditswe kuko nicyo twahamagariwe gukora uko niko umwami avuze azashyigikira ijambo rye niyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo ijambo rya Kristo riture muri mwe rigwiriye kuko ibintu byinshi byakubaho yego bigoye ibibazo impanuka cyangwa se ingorane runaka sohora icyanditswe vuga icyanditswe kubakunda Imana byose byose byifatikanyiriza hamwe kumuzanira ibyiza nukorere mu buryo ubwo ari bwo bwose ibi bizahinduka kubw'ineza yanjye rero koresha icyanditswe buri gihe wowe ufite ibyanditswe bizaguha ubutsinzi kuko niko Yesu nawe yanesheje muri ubwo buryo ni nako natwe dushobora kunesha va alumbrando hasta que el día es perfecto la persona va creciendo umuco urakura kugeza uhinze amanywa y'ihangu umuntu rero agomba gukura gukura ntagomba kuba umwizera uyu munsi umeze kimwe uko umeze imyaka nk'ingahe yatambutse utegerezwa kuba warakuze ugomba kuba uri umwizera uyu munsi wanari ufite kwizera gukomeye kuko kwizera kwawe kwagiye gupimwa kandi uko gupimwa ni ukugira ngo wowe ukomere cyane kwizera kwawe gukomere cyane rero wowe ufite kwizera gukomeye cyane kuruta igihe watangiriye wowe igihe watangiye ntiwari ushoboye gutera intambwe uri mutanga none kuko uyu munsi ufite kwizera ko umwami atazaguhemukira yaravuze ngo nzabana namwe iminsi yose kugeza ryari kugeza ku mperuka y'isi mu bihe bigoye ujye uvuga uti ari kumwe nanjye kandi azamfasha kuko yaravuze ngo niwe umfasha ushaka ibyo byanditsweho mu baheburayo cumi na gatatu ahavuga ngo niwe udufasha wowe ugatera intambwe yo kwizera ukavuga ngo ibi nabigeraho nte uteye intambwe yo kwizera kandi uzabigira Imana izabana namwe ikora ibintu bikomeye cyane kuruta ibyo yakoze mu gihe cyatambutse kubera ko kwizera kwawe kwakuze umwizera rero agomba kugenda akura nk'umucyo w'umuseke kugeza ku ubwo tuzagera ku imyaka itunganye y'umugabo umuntu ugeze mu gihagararo gitunganye icyo gihe rero ntabwo tuzagira inzitizi n'imbibi izo ari zo zose inzira y'umunyabyaha
ningún mwijima. Hijo mío, está atento a mis palabras. Ningún mwijima. Kibazi kibasitaza. Mwana wanje ita ku magambo yanje. Tegera ugutwi ibyo mvuga. Izi ni inama z'umwuka wera zirimo zishimangira ibyo muri Data dusomeye pakiti. Tegera ugutwi ibyo mvuga. Ntibije imbere y'amaso yawe, ubikomeze mu mutima wawe imbere, kuko ari byo bugingo bw'ababi. Gababibonye. Tú eres bienaventurado por haber hallado este conocimiento. Wo urumunyamahirwe. Kuba ufite ubumenyi ubu wamaze guhabwa none ubwo bumenyi bushime. Ubuhagaciro kuko umunyamahirwe. Kuko avuze ngo uri bwo bugingo bwababibonye. Bikaba a tu cuerpo. Umuti. Eso puede también sanar tu cuerpo. Bikaba umuze muke umubiri wa sana tu umubiri wabo wose. Rinda umutima wawe kurute. Dice, numva ko ijambo rikiza umubiri rigakiza n'umutima. Rinda umutima wawe kuruta ibindi byose birindwa, kuko ariho iby'ubugingo bikomoka. Murabona akamaro wowe tukemere ko mu mutima wawe hinjiramo ibigambo persona maliciosa by'abantu babi cyangwa se ibikorwa ubona kuri televiziyo cyangwa se ibyo ubona aho mwisi ni ibikorwa by'abagome babyerekana kuri za televiziyo. Umuntu abantu ibyo babonye muri za televiziyo amayeri bakoresheje bagasanga nabo babikora nk'uko kundi babonye muri filime. Ntukareke ibyo bintu bibi ngo byinjire mu mutima wawe. Nibyo biri mu mutima wawe, umunsi umwe shitani azabivanamo abisore kugira ngo bigutsembe bikujyane ku kurimbuka. Rinda umutima wawe, urindemo ijambo ryiza, ushyiremo amateka y'Imana, ushyiremo amateka y'ubutsinzi, ubutsinzi Imana yitanga iha abahanuzi be, intumwa za Yesu, ba mesaje, marayika w'umwami Yesu, bene data bakomeje gukiranuka bakiranukira ijambo. Mukomeze ibyo bintu mu mitima yanyu, kuko ibyo banavuze abo bantu b'Imana byaguha ubutsinzi, ndetse bizaguha n'ubutsinzi mu gihe kigoye. Ariko mu mutima wawe nushiramo ibintu by'amafuti by'ikinyoma bizakuzanira ingorane. Niyo mpamvu buri gihe cyose mu byo kurindwa byose urinda iki umutima. Umutima tugomba kurinda iki kugira ngo imbere mu mutima tutazashiramo ibitekerezo bibishye bizakuzanira uburwayi, bizanagutuma ukora ibikorwa bibi kuri mugenzi wawe, bizatuma ukora ibintu bizatuma ubuzima bwawe bwo mu mwuka ubwishira mu kaga. Mu mutima wawe rindiramo ijambo. Mu byo kurinda byose ugomba kurinda umutima wawe, kuko muri wo nimo havamo iby'ubugingo. Ariko mu mutima mumenye ko havamo n'ibintu bibi. Mwabibona muri Matayo 2, mwareba mu byanditswe 12:34, ukageza 37 Matayo igice cya 2. Yesu yarabivuze. Abantu benshi batekereza ngo mu mutwe niho havamo ibintu, ariko Yesu yavuze ku bitekerezo by'umutima. Abantu rero abashakashatsi ubungubu batahuye ko mu mutima harimo amaserire atekereza. Ariko kera ntabwo basobanukirwa ko byashoboka. Ariko Yesu urabona ko yabivuze mbere. Ibitekerezo bibi y malos salen del corazón
bibi biva mu mutima w'umuntu. Ugomba rero kurinda umutima wawe ukabikamo ibintu byiza, ntukabike mutima wawe ibintu bibi biri negative. Rero aleja de ti la iniquidad de los labios. Umunwa uvuga iby'ubugome kandi ururimi uvuga iby'ubugoryi urushyire kure yawe. Mumenye ko ijambo rivuga ngo imbaraga z'ijambo ni ikintu gikomeye cyane. Buri gihe ijambo ribe ribiri positive ku neza y'uwo muntu no ku buzima bwe. Buri gihe ujye uvuga imigisha. Hari ahantu Pakito wandebera aho ngaho avuga ngo mujye mutanga umugisha ntimukavume ntimugatukane. Wareba aho mu Petero wabiraba ngaho haravuga ngo mujye mutanga umugisha ntimukavumane. Urabona ko mukanwa gashobora kuvamo n'umuvumo, mukanwa kawe ntiyakavemo ibitutsi havemo imigisha. Uharebe va wihuse wabireba mu gitabo mu nkoranyamagambo urabibona. Haravuga ngo akanwa kawe ikureho umunwa uvuga iby'ubugome kandi ururimi ruvuga iby'ubugoryi urushire kure yawe. Boneza amaso imbere yawe ugumye uhatumbire. Tunganya inzira y'ibirenge byawe kandi imigendere yawe yose ikomezwe. Uzagenda ute muri iyo nzira? Ni izihe nzira ucamo? Niba ugendera mu nzira ya Kristo rero mu buryo bw'ukuri bugaragara, uri mu nzira igororotse ikujyana mu munezero w'iteka. Ariko bireba aha, dore arimo aratubwira ngo tugenzure akanwa kacu kavuga, turebe iby'amaso yacu areba. Aha arimo atubwira ku birenge, murumva? Genzura inzira ugendamo n'inzira yawe yose ibitunganye. Ntuhindukirire iburyo cyangwa ibumoso, ukure ikirenge cyawe mu bibi. Icyo cyanditswe nkubwiye kirihe? Usanze avuga ngo iki? Abaroma kangahe? Hariho n'ikindi reka turaba mu Baroma, hariho n'ibyo nasomye muri Petero. Ubu soma mu Baroma mugenzi, ndimo ndeba muri Petero. Bendecid a los que os persiguen, bendecid. Muhe umugisha ababatoteza kandi mujye mutanga umugisha ntimuvumane. Muri Petero naho narahasomye ahavuga ko tugomba gutanga umugisha. Aha, primera de Pedro 3, finalmente se todo de un mismo sentido. Hanyuma mube muhuje umutima. Tugomba ko tumeze dute? Primera de Pedro 3:8, como dice, gatatu umunani. Primera de Pedro 3:8, gatatu umunani. Ibisigaye mwese, ibisigaye mwese, gatatu umunani. Petero wa mbere, ibisigaye mwese muhuze imitima. Tugomba kuba tumeze dute? Niba mwe musoma muvuge muje umutima mubabarane kandi mukundane nk'abavandimwe. Niki tugomba kugomba gukora? Mugirirane imbabazi. Niki kandi mugomba gukora? Mwicisha bugufi mu mitima, ntimukiture umuntu inabi yabagiriye. Urumva nawe? Cyangwa igitutsi cyangwa se umuvumo yabatutse cyangwa se yabavumye,
yabagiriye cyangwa igitutsi yabatutse ahubwo mwiture kumusabira umugisha kuko ari byo mwahamagariwe kugira ngo namwe muragwe umugisha twebwe turabaragwa umugisha niba hari urimo kuvuma ugutuka kuko uwo muntu nta kintu abafite mu mutima yo gusata uretse imivumo n'ibitutsi akaba arimo agutuka wowe kuko watoranirijwe gutanga umugisha wowe utangira umuha umugisha ati umuhe umugisha Imana ikubabarire umwama kumurikire ndetse agere ubwo akwemerera gusobanukirwa uwo muntu nabyumva azavuga ngo njye nakomeje gusuka imyanda hanze y'imivumo none we arimo arandira amabuye arenze zahabu agaciro y'imigisha imarigarita z'imigisha urumva ibyo ni iby'ingirakamaro ntimukitura umuntu igitutsi n'ikindi gitutsi ahubwo mumwitura ibihabanye n'ibyo mumuhe umugisha kuko mwatoranyirijwe kuba umugisha wowe nanjye twatoranyirijwe kuba b'umugisha ku bantu bose ibyo abantu bavuga ibyo ari byo byose twebwe turi stoke y'umugisha niyo mpamvu mwebwe buri gihe mwumva dutanga umugisha dusaba Imana ko yaha umugisha buri wese muri bene data nibyo nsaba Imana kandi Imana iha umugisha abagize imbaraga zo kuba ahangaha Imana iha umugisha mwene data Pakito mu buryo bukomeye cyane ndetse n'ibintu byose biri mu mutima we ashaka gukora kubw'umurimo w'Imana Imana ikwiture Imana umugisha muri data Frank kandi kwiture mu buryo bwikubye kabiri ibyo watakaje byose ibiguhe kuko yabihaye Yobu Bibiliya iravuga ngo Yobu yamuhaye ibyikubye kabiri kuri byose Imana umugisha muri data Antonio kandi kuri igitangaza Imana ikurongera ibyo ukeneye byose ngo wishyure ideni ryawe ryose kandi utahure ko ari umwami wagufashije kandi umugisha w'Imana iba kuri buri wese muri mwe bibe bityo mu izina ry'iteka ryo kwaka wisubiza William bibe bityo amen kandi amen twahamagariwe kuba depo y'imigisha Bibiliya ubwayo irabitubwira Yakobo aha tubwira kuri Yobu Yakobo mufate urugero rw'umwami nk'uko Yobu byagenze Yobu yasigaye atyo yatakaje abana atakaza imikumbi yose yari afite atakaza imirima ye yose byose arabitakaza kandi n'abajura baraje biba amashyo n'imikumbi ye asigara atyo n'ibyago gusa icyo yasigaranye bwari uburwayi bwatumaga hatagira n'umwegera yaranukaga yararwaye bishyute habe n'umugore nshaka kumwegera asigara atyo ariko reba Imana yaragarutse nyuma imuha ibyikubye kabiri nibuta Imana yaha umuntu usabiriza umuntu wari ugeze ahantu habi mu buzima bwe imukubira abana yari yarabyaye ntabwo yamuhaye kabiri gusa yari afite barindwi bari imbere y'Imana bamaze kugenda n'abandi barindwi imwongera abandi barindwi yari afite 14 barindwi yari afite bari bagiye n'abandi barindwi yari afite hano Imana imuha birenze kabiri ibyo yari afite bikubye kabiri umukumbi n'amafaranga byikubye kabiri mbega Imana ishobora ibyo ni gute umuntu wari umeze nk'usabiriza ntawe ugishaka kumwigira
kumwami mwene data nta na kimwe kinanirana niwe wagukorera igitangazo ukeneye icyo ukeneye nukorera imana iguha umugisha ndaha kugira ngo mbe uwo umugisha imana ikurongere imigisha y'umutima wawe n'izina ry'iteka ry'umwami Yesu Kristo ari we wiryamu bibe bityo amen kandi amen. Uku niko dushoje iki giterane cy'urubyiruko icyamba imana igafasha urubyiruko mu buryo bukomeye. Murakoze cyane bene data turasigira umwanya Antonio kandi kuko umwanya urangiye. Komeza Antonio, urakoze.